Yesu ashimwe, muraho neza, Imana ibahe umugisha, mwebwe mufata akanya ko gukurikira ijambo ry'Imana, mubishyizeho umutima wanyu, ukagira n'umwanya wo kwisomera ijambo ry'Imana ku giti cyawe. Biradukwiriye nk'abakristo, byagombye kutubera ubuzima, ntago ibyo kurya bidutunga, ari ikintu twagombye gukora rimwe na rimwe, ahubwo ni ibintu tugomba guhozaho. Rero Imana iguhe umugisha, wowe ubigirira akanya, ndetse bikaba iby'agaciro mu buzima bwawe. Impamvu tuba tuganira ni kugira ngo duhugurane, ni ukugira ngo dutyazanye, ni ukugira ngo dukomezanye muri uru rugendo tugana mu ijuru. Duhinduka abantu bameze nk'uko Imana ishaka, abantu bafite ubuzima buri balance, bafite ijambo ry'Imana rigwiriye mu mitima yabo, bafite imbaraga zo gukora ibyo Imana ikunda, abo abantu isi datwaje igitugu, abantu badategetswe n'icyaha, ahubwo abantu bagenda bagwiza imbaraga umunsi ku wundi, abantu bagenda barushaho gusa na Kristo umunsi ku wundi. Impamvu nanone duhugurana mu ijambo ry'Imana kugira ngo icyanyunguye cyangiriye umumaro, nawe nyikubwire kigufashe, nawe cyakungura nkikwigireho kimfashe. Ndifuza ko tuganira uyu mwanya umukristo no gukoresha ibyisi. Murabizi turi abantu batuye ku isi, ubuzima bwacu bumeze nk'ubw'abandi bantu basanzwe bawenda batizera n'Imana cyangwa se badafite Kristo mu buzima bwabo. Turaturanye, turabana, duhura n'ibibazo byenda gusa. Amagambo makeya ndi buvuge mu rwego ngo tuganire umukristo no gukoresha ibyisi. Hari igihe nanone umuntu ahengamira mu ruhande rumwe akabaho nk'aho adatuye hano ku isi. Ntabwo ari ibyo Imana itwifuriza, ahubwo Imana ifuza ko tubikoresha mu buryo bukwiriye, mu buryo buri balance, mu buryo buri dere, kandi tudatsikamiwe nabyo cyangwa se tudatwawe umutima nabyo. Aho nashingiye iki kiganiro ni amagambo Paul yandikiye abikorinto mu rwandiko rwe rwa mbere ku gice cya 7 murongo wa 30 kugeza ku murongo wa 31. Aravuga ngo kandi abarira bamere nk'abatarira, n'abishima bamere nk'abatishima, n'abagura bamere nk'abatagira icyo bafite, n'abakoresha iby'isi bamere nk'abatarenze urugero, kuko ishusho y'isi ishira. Ese iri jambo ry'Imana ratubuza gukoresha iby'isi, riratubuza se kuryoherwa n'ibyiza Imana yaduhaye? Kuko hamwe havuze ngo abishima bamere nk'abatishima, ngo hanyuma ngo abarira bamere nk'abatarira. Ese Bibiliya iratubwira ko tutagomba kurira? Oya, igihe cyo kurira turacyemerewe, n'igihe cyo kwishima turacyemerewe, ariko Bibiliya iratubwira ngo ibyo byose tubikore n'abagura n'ababonye amafaranga yo kugura ibyo shaka, ngo ibyo byose tubikore nk'abatarenza urugero. Kubera iki? Iyisi irashira, ishusho y'isi irashira. Muri Bibiliya ijambo ry'Imana ho harasobanuye ku murongo wa 31 ngo n'abatunzi by'iyisi ntibagatwarwe nabyo, kuko iyisi uko iteye igenda ishiraho. Abatunzi by'iyisi ntibagatwarwe nabyo, kuko iyisi uko iteye igenda ishiraho. Ni uvuga ngo uko imyaka yigira imbere isi igenda ishiraho, ntabwo ishiraho n'amaso yacu ngo tubibone, ariko kubizera Imana, kubizera Bibiliya, tuzi neza ko iyisi ifite iherezo. Hari umunsi iyisi izashira, tukajya kubana n'Imana kubizeye Kristo, bakabarirwa ibyaha byabo, tukajya kubana n'Imana mu ijuru. Ni ahantu habiri abantu bazaba. Iyo ni imwe mu mpamvu ituma duhora tuvuga ijambo ry'Imana, ni ukugira ngo tubeho twiteguye. Ese wateganyije ubuzima bwawe aho uzaba? Ese witeguye kuzajya kubana n'Imana, cyangwa se wararangaye ntabwo ubitekerezaho? Nk'uko dukunda kubivuga, umuntu wese ufite ubwenge arateganya, ateganyiriza byibuze ibyo ashoboye. Hari ibidutungura, hari ibyo tudafiteho imbaraga, ariko ibyo dushoboye turabiteganyiriza. Niba dushobora guteganyiriza mu buzima bwa none, ukavuga ngo mu masaziro yanjye wenda nzaba ntagicumbika, nzaba mbi wanjye, mu masaziro yanjye nzaba mfite ibi n'ibi, abana banjye nzabasigira ibi, abo ni abagize amahirwe yo kubishobora. None utekereza ahantu tuzaba mu bihe by'iteka, ibihe bitabarirwa mu myaka, kuko ari ibihe by'iteka, ibihe bidafite iherezo. Umunyabwenge wese akwiriye kuhateganyiriza. Ni ahantu habiri abantu bazaba, bamwe bazabana n'Imana mu munezero udashira, abandi bazaba mu irimbukiro. Nta muntu wagakwiye kubyifuriza. Rero ni impamvu tuvuga ijambo ry'Imana kugira ngo dukomezanye, duhore twiteguye. Aya magambo rero tugiye kuganiraho, ijambo rivuze ngo n'abatunzi by'iyisi ntibagatwarwe nabyo, kuko iyisi uko iteye igenda ishiraho. Hari umunsi izashiraho ikarangira, igenda ishiraho. Uko twigira imbere mu myaka ni nk'aho isi igabanuka, igenda ishiraho. Hari umunsi noneho izashiraho bikarangira. Niyo mpamvu tudakwiriye gutwarwa n'iby'isi. Tubikoreshe, tubitunge, igihe Imana ibiduheremo umugisha, tubigiriremo ubwenge, ariko twe gutwarwa nabyo, kuko bizashira. Iyo twabyihambiriyeho cyane, tumera nk'aho bitazashira, tumera nk'aho bidafite iherezo, bigatuma ndetse n'ubukristo bwacu bushobora kudindira. Umukristo rero ntakwiriye gutegekwa no gutwarwa n'iby'isi. Akwiriye we kubitwara, kubitegeka, kubigenga, kubikoresha, ariko ntibikwiriye kumutegeka. Ibi ngibi ntabwo bivuze ngo ntituzakoreshe ibyiza isi ifite. Isi ifite ibintu byiza dukoresha, n'ibi turimo n'igituma ijambo ry'Imana ari kugeraho, n'ibikoresho isi ifite. Ni ubuhanga, ni ubwenge, ni ubumenyi, n'ibikoresho bikorwa n'abantu kandi bikagira umumaro. Bishobora gukora mu ijambo ry'Imana, bishobora no gukora kwamamaza ikibi. Iyo tuvuze rero ngo umukristo ntakwiye gutegekwa n'iby'isi, ntabwo tuvuze ngo ibyiza biri ku isi twe kubikoresha. Oya, kuko hari igihe umuntu ahengama, hari igihe abakristo bamwe bahengama bakamera nk'aho atari ibiremwa bituye ku isi, bakamera nk'aho ari ibiremwa by'umwuka. Ubundi ibiremwa by'umwuka
by'umwuka n'abamarayika n'abadayimoni nibahe n'ibindi wenda tutazi ibyo nibyo biremwa by'umwuka ariko umuntu ni kiremwa cyambaye umubiri gikeneye kudategekwa n'ibyisi ariko gikeneye kubikoresha kandi akabikoresha bitamujyanye kure y'Imana ntago rero umukristo akwiriye guhengamira hamwe muriho ahubwo akwiye kuba ikiremwa kiri balance cyangwa se cyuzuye gifite uburyo bwo kuringaniza aho gukoresha ubwenge akabukoresha ubwenge bwiza buboneye buva ku Mana ubwenge bwiza yahawe n'Imana igihe cyo kubaka umwuka we akabikoresha mu buryo bwiza burushaho kumwegereza Imana no gukora iby'Imana ishaka we kugira ubuzima uhengamye niyo mpamvu nifuza kuvuga ngo umukristo no gukoresha iby'isi mu rwandiko nanone Paul yandikiye abatesaloniki rwa mbere 5:23 aravuga ngo Imana y'amahoro ibeze rwose kandi mwebwe ubwanyu n'umwuka wanyu n'ubugingo n'umubiri byose birarindwe bitazabaho umugayo ubw'umwami wacu Yesu Kristo azaza iki nicyo cyanditswe kenshi kitwereka ibi bice bitatu bigize umuntu twebwe ubwacu umwuka wacu ubugingo n'umubiri byose birarindwe ntibizabonekeho umugayo iki niki twemeza ko gukizwa bitavanaho kimwe mu bice bingize gukizwa no kubana n'Imana neza ntago bivanaho umubiri wanjye ntibivanaho ubugingo bwanjye ndetse umwuka wanjye urashimangirwa ngasabana n'Imana neza kimwe rero mu bidufasha kugira ubukristo butoshye butumagaye butananiwe n'ukuba nk'uko uyu murongo twatangiriyeho uvuga ngo kandi abarira bamere nk'abatarira ngo nabishima bamere nk'abatishima nabagura bamere nk'abatagira icyo bafite nabakoresha iby'isi bamere nk'abatarenza urugero kuko ishusho y'isi ishira iyo bibiri ivuze ngo abarira bamere nk'abatarira ni ukuvuga iki cyangwa se abishima bamere nk'abatishima ni ukuvuga iki ni ukuvuga ngo we guherayo bize kuguherana narize nababaye ndibaza ko nawe ujye ugira ibikubabaza nanjye nuko njya mbigira njya ngira ibimbabaza njya ndirira rwose nkaba namara umwanya munini ndizwa n'ibintu bibabaje ndahamya ko nawe ari uko bikomereye mu buzima ujye ubabazwa n'ibintu bitandukanye bigera ku buzima bwawe ariko umukristo bamubwiye ngo urira amere nk'utarira ni ukugira ngo niba ugeze mu bihe bikuriza mu bihe bikubabaza wiheranwa nabyo kugeza igihe utakarije ubusabane bwawe n'Imana wiheranwa nabyo ngo bibe byatuma ufata ibyemezo bikujyana kure y'Imana Imana ntago itubuza kuryoherwa n'ubuzima igihe tugeze mu bitunejeje kuko havuze ngo nabishima mbere nk'abatishima ese Imana yanga ibirori ese Imana yanga ko umuntu anezerwa ibyiza yagezeho ese Imana yanga ko umuntu aserebura niba yabonye diplome niba yubatse inzu akayuzuza niba yageze ku kintu runaka niba yageze ubukwe niba yujuje imyaka y'ubukure runaka niba yabyaye ese Imana irwanya ibirori ntabwo Imana irwanya ibirori ariko iyo Bibiliya ivuze ngo abishima bamere nk'abatishima nuko hari abantu bishima bakarenza urugero bakisanga bakoze ibintu mu Kristo adakwiriye gukora bagasanga bahengamiyeyo bahezeyo abantu benshi bajya bagwa mu byaha basanzwe ari abakristo babigwamo ryari rimwe na rimwe babigwamo mu bihe by'ukwishima mu bihe by'ibirori mu bihe by'ubukwe bwa mukuru we mu bihe by'ubukwe bwa musaza we mu bihe byo kurangiza umwaka cyagiye ibirori bigikorwa muri noheri mu bunane nuvuga ngo umunezero w'ibyiza yahawe n'Imana wo kuba afite ubushobozi bwo kunezerwa kugura ibyo kurya kwambara neza kwakira abantu uwo munezero ukamugezaho anezerwa karenza utangwa inzoga akazinywa akaba yakwibagirwa akaba yakora ibya bibira rero twemerera kunezerwa ijambo ry'Imana ritwemerera kunezerwa ariko nk'abatarenza urugero kubera iki iyi sirashira ese umunezero wa kanya gatoya uhita unyibagiza ko nzabana n'Imana mu ijuru ese umubabaro wa kanya gato burya n'umubabaro n'uwa kanya gato reka tuvuge n'umubabaro ukomeye wenda wo gupfusha umuntu wawe wa bugufi nawo n'uwa kanya gato niba yapfiriye mu mwami azazuka ku gitondo cy'umuzuko kubizera bibiri tuzongera kumubona niba yapfuye adapfiriye mu mwami tutaramubwiriye agakiza tutaramubwiye na ko iyi nzira y'agakiza cyangwa se twaramubwiye akinangira ubu ngo turamutakaje nubwo tutari abacamanza ngo tumenye ngo ese umuntu yavuganye n'iki ku mwuka we wa nyuma kuko umuntu ashobora kwihana nka cya gisambo cyo kumusaraba Imana ikamubabarira mu mbabazi z'Imana nyinshi Imana igiye babarira n'abantu no ku munota wa nyuma ntabwo tuzi amaherezo y'umuntu uko bigenda ariko se niba ngize ibyago nkagira ku gahinda kangeza ahantu mpita mvuga ngo mpakanye Imana nisubire wenda mu bapfumu nisubire wenda mu byahangiye mu bintu bitandukanye kubera impamvu z'agahinda niyo mpamvu biri yatubwiye ngo ubabara amere nk'utababaye nababaye wenda napfushije cyangwa nahombye ariko byintandukanya n'Imana nishimye ndanezerewe ariko byinjyana mu kurengera kageraho nkora iby'Imana idashima Imana rero ntabwo itubuza kuryoherwa n'ubuzima igihe dufite amahirwe yo kuryoherwa nabwo ahubwo iragira ngo turyoherwe ariko twibuka ko iyi si ishira ikintu kinzanira nezererwamo n'ishimana n'abantu ariko kirimo kinyibagiza aho ngana kiba gitangiye kuba ikibazo ndetse iyo ngitinzemo kikaba rimwe kikaba kabiri bikaba ibirori bihora bindangaza biba bitangiye kuba ikibazo
isi rero izarangira nkuko nkomeza mbishimangira. Impamvu mbishimangira ni ukugira ngo dukore ibyo dukora, tubinezererwe, dutere imbere, dufasha abo dufasha, twiteze imbere, ariko tutibagirwa ko isi ishira. Aya ni amagambo abwirwa abamaze guha Kristo ubuzima bwabo. Umuntu utaraha Kristo ubuzima bwe yibereho nk'aho azahora, uretse ko Bibiliya inabyita ubupfapfa. Ni ubupfapfa kubaho nk'aho uzahora kandi uzarangira. Ibi bice rero bitugize twabonye mu ijambo ry'Imana, umwuka wacu, ubugingo n'umubiri, byose bifite ibintu tubikorera bikagubwa neza, dufite n'ibindi tubikorera bikangirika. Ijambo ry'Imana icyo turimo dutindaho tuvuga ngo umukristo ni ibyisi, kuko ugizwe no buryo gukoresha ibyisi, kuko ugizwe n'ibyo bice bitatu. Hari ikintu wakorera umwuka wawe, hari icyo wakorera ubugingo bwawe, hari icyo wakorera umubiri wawe. Bimwe bishobora kwangiza, ibindi bishobora gutuma ibyo bice byose bigubwa neza. Ibyo ni ibintu dukwiriye kwitaho tukanabitekerezaho nk'abana b'Imana bari mu rugendo. Umubiri dukwiriye kufata neza, ibyo nibisanzwe turabyigishwa, abashinzwe ubuzima barabitwigisha. Imibiri yacu dukwiriye kuyifata neza mu buryo busanzwe, mu isuku, mu kurya cyangwa kunywa ibintu bitangiza ubuzima bwanjye, mu kuruhura burya nabyo birakwiriye, mu gukoresha siporo, mu kurinda impanuka zitandukanye zawukomeretsa, mu kurinda indwara n'ibindi bitandukanye. Ibyo ni ibice bigize umubiri, nibigirira neza umubiri wacu. Iyo tutabikoze umubiri wacu ushobora kugirirwa nabi, nubwo twaba turi abakristo. Ku gice nanone cy'umuntu wacu wamwe imbere, akenshi bigorana kumuta dukanya, harimo umwuka n'ubugingo. Uyu nawe agira ibintu byiza akwiriye guhabwa bikamugirira neza, ashobora no guhabwa ibindi bibi bikamugirira nabi. Ahangaha ikintu tubaza gutinda gitunganya umuntu wacu mwimbere cyangwa kimuha imbaraga ni ugusabana n'Imana mu buryo buhoraho. Iyo tuvuga gusabana n'Imana, harimo gusenga, harimo gukurikira ijambo ry'Imana no kuribamo nk'ibi turimo cyangwa ibyo wakora ku giti cyawe, harimo kwitoza kumvira Imana, kwitoza kubana n'Imana no gukorera Imana mu buryo butandukanye uko Imana ibiduha. Harimo gukoresha kwiyungura ubwenge, ni ukuvuga ngo mu muntu wanjye wamwe imbere handi hari ubugingo, hari n'umwuka, harimo no kumwungura ubwenge no kumwungura ubumenyi kugihe cyose mbonye amahirwe, nigire ku bandi, nigire ku mashuri, nitoreze ku bandi babikoze neza. Ibyo bice byose nabyo bikwiriye guhabwa ibyo byagenewe. Ni ukuvuga ngo ibi byo kurya bitunga umuntu wamwe imbere, harimo no kwiyungura ubwenge. Hari igihe umuntu agira igice cy'umwuka kimeze neza, gisa nk'igisabanye n'Imana, ariko kikagereka kandi gace kajijwa, yumva nta muntu yakwigiraho, yumva atakunguka ubumenyi, yumva ubwenge kanaka Imana yahaye umuntu runaka atamwigiraho, akajya amera nk'umuntu uzi byose. Icyo ni igice kibi gituma na kwi umuntu ameze gutyo, aba yinjiye mu gihande kibi gituma umuntu atagira influence ku isi. Mu myaka Imana ikongeye, icyatumye ukizwa ntuhita upfa ngo ujye mu ijuru, ni uko Imana yashaka kugukoresha uri hano mu isi, uri umuntu uri balance, ushobora kuvuga Kristo n'ibindi byose ukabikora neza ku buryo umuntu yakwigiraho. Ikindi tukiri kuri kino gice cyamwe imbere, none uramuntu wamwe imbere twafatanyije umwuka n'ubugingo, akeneye n'ibimunezeza, ariko umukristo akwiriye gukora ibimunezeza bidatuma ajya kure y'Imana. Uyu muntu wacu akeneye kwishima, nkeneye guseka, ukeneye guseka, ukeneye kunezerwa, ukeneye kugira ibintu werekezaho amaso ukumva ukabona ni byiza, ukeneye kugira ibintu utegera amatwi ukumva birakuryoheye, ariko ibyo byose binezeza umukristo bikwiriye kuba ibintu bitamutandukanya n'Imana ye. Akeneye gukunda no gukundwa, akeneye kugira umwanya wo gutekereza no kwimenyereza kugira amahitamo neza, kuba nabaye umunyamwuka mvugana n'Imana ntago bivuze ngo singire amahitamo neza. Hari ibintu Imana itazamanuka, nako ni nabyo byinshi, ntago Imana izamanuka ruka ngo Hortanse kora iki ngiki, ambara utya, ahagarara utya, genda hanaha. Birasaba ko nkoresha bwa bwenge nahawe n'Imana. Ntekereza ko kudakoresha ubwenge twahawe n'Imana ari uguhinyuza Imana yabuduhaye, ari uguhakana urwo ruhande rwiza Imana yashyize mu muntu. Habakabamo kuzuza inshingano, burya hari umunezero uzanwa no kuzuza inshingano, niba ndi umubyeyi, niba ndi umwana, niba icyiciro mpagazemo cy'ubuzima icyo ari cyo cyose, iyo nujuje inshingano hari ukuntu bizana umunezero mu mutima wanjye. Ikindi ni uguhesha agaciro wa muntu wawe imbere no kwanga ibyagutesha agaciro. Bimwe mu bintu bitesha agaciro ni amagambo mabi abantu babwirwa, ibyo byose biragenda bikangiza uriya muntu wawe imbere. Ibinezeza umukristo yemerewe ni ibitamusunikira mu kugomera Imana. Umukristo yemerewe kunezerwa. Umukristo si uwo kubaho ashinyirije ngo niko kuba mu mwuka kuva ku wa mbere kugeza ku wundi wa mbere. Yemerewe ibimunezeza, ariko ibimunezeza bidatuma agomera Imana. Umukristo azagira intege nke igihe cyose akoresha iby'isi mu kurenza urugero. Muri bwo wa murongo twashingiyeho uravuga ngo nabikoresha abikoreshe nk'utarenza urugero. Tugiye kugerageza kwibwiza ukuri, ndatekereza ko kano gahande harimo abatari bo gakunde, ariko nifuza ko twakwibwiza ukuri. Buri muntu ujya kuzana impinduka mu buzima bwe amera nk'uwirebeye muri miroir, akibwiza ukuri, akavuga ati si iki kintu singikora mu buryo bukabije, ese iki kintu gituma ubukristo bwanjye buba bwiza cyangwa aho gukira bukamura na gakeya nari maze kwiyubakamo kakagabanuka.
rero umukristo umukristo byanze bikunze azagira intege nkeya igihe cyose akoresha ibyisi mu kurenza urugero nagerageje gufata ingero zitandukanye z'ibintu tubamo umunsi ku wundi nawe ushobora kwiyumvira ibyawe bigendanye n'ibyo uhagazemo wenda ngewe ntazi ahangaha uko nari mvuze ushobora kutahakunda gukoresha ibintu byakabaye ubundi ari byiza bishobora kunezeza umuntu usanzwe ariko yabikoresha mu buryo burengeje urugero bikagabanya cyangwa se bigakamura zambaragaza ku mukristo imana yishimiye reka ntangire urugero akenshi bibona ku badamu sinzi niba nabagabo babigira kubabona nabo babigira cyangwa igitsina gabo ibyo twita shopping cyangwa gukunda guhaha gukunda kugura ibintu mwibuke ko turimo kuganira nk'abakristo abagenzi bajya mu ijuru turimo turavuga umukristo no gukoresha ibyisi urugero wagize umugisha wabonye amafaranga ariko ugasanga imihahire yawe yaba kugura ibyo kwambara ibyo kwitaka ibyo gutaka inzu yawe nahuba ugasanga biri ku kigero cyo hejuru iyo mvuze cyo hejuru abo mu bana babikora cyangwa nawe ubwawe urahita wibona no kuvuga ngo bikamera nkaho ari bwo buzima uko ifaranga rikugezeho yaba iryo wabonye yaba iryo wahawe yaba kuryikopesha no kuriguza bigahenduka kugura guhora ugura ugura mu buryo budafite gahunda iyi ibintu bikabije ntago bigendana n'urukundo rwo kundi imana ntago bigendana no kwibuka ko ibyisi bizashira ese iyo mvuze iki ngiki cyo kugura kugura cyangwa shopping isa nkaho ikabije biravuga ngo ntukagura ikintu kimihuya ukigure imana niba yaguhaye umugisha kigure ukinezerwe ugitereka ahantu wishime utake na witake ufashe n'abantu uko ushoboye ariko iyo tubona birimo exce birenze urugero nakubwira ko abantu babifite bazaba abakristo b'abanyantege nke nawe wibwiza ukuri niba utuwe muri ako gace uzaba uri umukristo yego ariko uzaba uri umukristo w'umunyantege nkeya ikindi filime cyangwa izindi entertainment zitandukanye haba nk'umupira ese kureba filime n'icyaha oya ntabwo ari icyaha ese kureba umupira n'icyaha oya ntabwo ari icyaha ariko ndabikoresha ku rugero rungana iki urugero niba ndi umukristo nkaba buri munsi ngira amasaha atatu ya filime ubwo ni buri munsi kuva ku wa mbere kugeza ku wundi wa mbere nkaba nshobora kureba umupira amasaha buri munsi nuko wenda ubu ngubu ibintu by'imikino no kwidagadura byagabanutse kubera na corona ariko twibaze niba uri umukristo utuye muri ubwo buzima nawe urabizi ko uri umukristo w'umunyantege nke ese ibintu ni icyaha oya si icyaha ariko biriya tubwiye ngo abakristo babikoreshe nk'abatarenza urugero urabizi ko wenda ndakigaruka hepfo uko umwuka wera agenda agwirira mu muntu byanze bikunze ibi bintu bigenda bigabanuka ushobora kutabireka burundu ariko biragabanuka ikindi nagira ndavuzeho kurya no kunywa cyane ruvuga ngo ndi umukristo murabizi ko umwe mu mwitozo w'abakristo kugira ngo ngume ndi umukristo utoshye harimo no kwiriza ubusa haravuga ngo nta mpamvu yo kwiriza ubusa Yesu yarabirangije oya turabizi neza ko abakristo bose bafite ubuzima buhembutse bagira ibihe byo kwigomwa ibyo kurya runaka kugira ikintu runaka yibuze niba ndi umukristo wadamaraye ku buryo ntashobora no kuvuga ngo sindi burye simbibashe bikanga nkaba ibyo kurya bihoraho mfite apeti ya yindi ubundi kugira apeti n'ubuzima ariko iyo byakabije ibindi bikwiriye umukristo bituma abarizwa muri b'abakristo b'intege nkeya nkwiriye kuba ndi umuntu ubasha gutegeka inda yanjye ahangaha nanone harimo abantu bategekwa n'inzoga cyangwa se n'ibyo kurya icya mbere turabizi ko byangiza umubiri niba bigutegeka urabizi kutazaba umukristo w'imbaraga umukristo w'imbaraga abasha kugenga mwene ibi bintu akabirira aho ashakiye akabirya kugira ngo bitunge umubiri akagira umwanya wo kubinezererwa biremewe ariko akaba bifiteho imbaraga bitategeka ubuzima bwe ibindi bintu nshaka kuvuga ni ibyo twita ikigari cyangwa se inshuti iyi nshuti zibaye nyinshi kandi bitarimo gahunda abakristo b'imbaraga ntibajye baba muri kigali abakristo tubona bafite ubuzima butoshye ntibaba mu kigali suko batagira inshuti suko batagira umwanya uri sosiyale suko batagira umwanya wo kunezeranwa n'abantu ariko iyo ikigali kibayo hakaba inshuti nyinshi kandi bitagira gahunda ukabikora ukwezi ukabikora amezi abiri ukabikora kuva ku wa mbere kugeza ku wundi ndaguhamiriza ko utazigera umukristo umunyembaraga turimo turavuga ngo umukristo no gukoresha iby'isi ibi bintu byose ni byiza imana yabiduhaye kugira ngo tubinezererwe ariko tubikoreshe nk'abatarenza urugero abakristo bose baba mu bigari bose ni abakristo ariko abanyantege nkeya mwibuke ko tumeze nk'abari muri miroir turimo turibwiza ukuri ntabwo ndahangaha ngo ngushinje ndahangaha ngo tuganire dufashanye tubwiranye ibintu byadufasha kuba abakristo bahembutse natwe twakemuka ubuzima bwacu bw'ubukristo tukumva turabunezerewe tukabona turi abantu barimo gutera intambwe ngiye kuvuga no ku kindi abadamu batari gukunda kwisiga no kwambara neza mu buryo buri extravagant niba ariko bavuga burenze kwisiga si bibi ngiye ntabwo mbyita icyaha sindi mu babyita icyaha kwambara neza si bibi ariko twese turabihamya iyo umwuka wera ageze mu buzima bwacu
iyo agenda agwira muri twebwe na mwuka wero uzabwira umuntu ngo ngeraho makiyaje na mwuka wero uzabwira umuntu ngo kabye ngo hahantu ahubwo agenda agwira ngo gabanya bibe bijyemo ka moderation yegura bikunda ariko byikabye kwisiga si cyano ngire mbivuge kwambara neza si cyaha ariko iyo bikabije mwibuka turi ku ijambo rivuga ngo abakoresha ibyisi babikoresha nk'abatarenza urugero iyi ibi bintu bibaye birenze urugero bisunika urukundo rw'Imana bisunika kuba twagira imbaraga z'ubukristo bubasha gutsinda iby'isi bubasha kugira imbaraga ibi simbe bivuga mwibuka ko umurimo Kristo akora awukora bwa mbere n'imbere muri twebwe ariko umurimo wakoretse imbere uzagaragarira n'inyuma ese ndavuze ngo abantu bose bambare nabi ese ndavuze ngo abantu bose ntibisige oya ese ndavuze ngo abantu bose batege ibitambaro ese ndavuze ngo abantu bose bageze amakanzu ku birenge oya si cyo ngicyo ariko ukoresha iby'isi nk'utarenza urugero kuko iyisi irashira bizaguha imbaraga zo kwisuzuma uvuge ngo niba nyankabye kuri uru ruhande koko biragaragara ko Imana itabona umwanya muri kano gahandi biragaragara ko umwuka wera atanganje hano hantu ndahamya ko nakuganza ukamuha umwanya hari ibintu azakosora mu buzima bwawe azakubwira ngo niba wareba agafilima amasaha atatu gabanyaho gabanyaho kuko ufite umwanya wo gusoma ijambo gabanyaho kuko ufite umwanya wo kwita wenda kubana gabanyaho kuko ufite umwanya wo kwihugura mu bindi bintu bikungura ubwenge wenda sigarana isaha imwe ku munsi nugira isaha imwe ku munsi azagira ikindi yagwa ati gabanyaho wenda uyirebe muri weekend gusa nuko bimera abakunzi b'umupira reka nabo tubavugeho abagabo benshi cyangwa abigitsina gabo benshi bakunda umupira no guhara abagore bawukunda abafite imbaraga z'umwuka muri bo umupira bawureba ariko si bya bihe bishobora kubicisha izindi gahunda za ngombwa hari umuntu w'umukristo ukunda umupira kubyo ashobora kurwaza n'umwana ntaje kwa muganga kumureba kubera ko ari isaha y'umupira hari umukristo ukunda umupira ku buryo gishobora kuba n'igihe cyo gutabara umuntu runaka wagize ibyago runaka ntamutabare kubera ku isaha y'umupira igeze kubwiza ukuri kubyo ngibyo bifite ikibazo ukoresha iby'isi nabikoresha inkutarenza urugero urebe ariko ntugutegeke ubu ushobora kuwihagurutsaho ushobora kureba no kutawureba nibwo uzaba ufite imbaraga hejuru y'ibyo bintu Imana yacu itugirire neza ikizakubwira rero nongere mbisubiremo umukristo utangiye kuyoborwa n'umwuka igipimo yakoreragaho ibi bintu kizagenda kigabanuka kizagenda kiba gikeya mu buzima bwe ashobora kutabireka burundu kuko twese tugira ibintu dukunda bidafite n'icyo bitwaye ariko ikigero tubikoramo byanze bikunze kigomba kugabanuka Pawulo yaravuze nanone mu rwandiko rwa mbere rw'abikorinto 6:12 ngo byose ndabyemererwa nyamara ibingirira akamaro si byose byose ndabyemererwa ariko sinzategekwa n'ikintu cyose byose ndabyemererwa nyamara ibingirira akamaro si byose byose ndabyemererwa ariko sinzategekwa n'ikintu cyose niko umukristo yagombye kuba byose urabyemererwa byibuze bitagutandukanya n'Imana ibititwa icyaha ibitagayitse mu maso y'Imana byose urabyemerewe ariko siko byose bikugirira akamaro ukwiye kuba muri iki gihande cy'abantu badategekwa n'ikintu icyo ari cyo cyose ubibamo kenshi nkuko nagiye mbivuga ari yizi ko ari umukristo ariko w'umunyantege nkeye ibyo ni ibintu twakwemeranyaho ni ibintu wakwemera ukibwiza ukuri iyo ubaye muri biriya bintu n'ibindi wenda ntavuze iyo bigufashe cyane uzabura umukristo ushobora no kuba wikundira Imana ariko nawe urabizi ko uzabura umukristo umunyantege muri byo bino bintu byose by'isi bigiramo ikintu cy'imbaraga niba ariko navuga zo gukamuramo umuntu ubumana reka mfate urugero ngiye numva indirimbo tuzita sekira indirimbo zivuga amagambo yo gukundana harimo n'izikangurwa ubusambanyi harimo n'izexe tukuntu murabizi n'indirimbo zo mu gukunda zimeze ngiye nzumva kuva i Kigali kugera i Butare nzumvise amasaha abiri nizo mpora numva wenda mu modoka yanjye cyangwa mu modoka yawe nizo uhora wumva kuri televiziyo ninjoro nibyo ureba biriya bintu ushobora kubikora icyumweru kimwe uri umukristo mwiza ntagire wenda icyo bigutwara ariko uko bihozaho hari ikintu bigabanya muri wowe hari ukuntu ugenda umenyera ukumva burya ni icyaha cyoroshye nta kintu cyagutwara abantu ntibabihe agaciro ko bifite imbaraga zikomeye ku buzima bwacu abakristo uko bakwiye gukoresha iby'isi ntibakwiriye kurenza urugero ntibakoresha ibyiza biri mu isi rwose babinezererwe ariko nk'abatarenza urugero fata akanya gatoya warure ibintu byose wemerewe gukora wibuke ko ijambo ry'Imana rizwi ngo byose ndabyemerewe ariko siko byose bimfitiye umumaro fata akanya gatoya ubarure ibintu byose wemerewe ndetse ukora ariko bitagufitiye umumaro maze usaba umwuka w'Imana aguha imbaraga zo gutangira kubigabanya ibyo wemerewe gukora ariko ubona ukora mu buryo burengeje urugero mu buryo ubura umwanya wo kuba wasenga mu buryo ubura umwanya wo kuba wasoma ijambo ry'Imana mu buryo ubura n'umwanya wo gukora izindi nshingano zawe ziri ngombwa uzi ko umuntu ashobora gutegekwa na filime akayiraraho kandi afite ikizamini mu gitondo ariko bikamunanira
bajya kuri ni seri harya bajya kuri seri kuri cyo bikamunanira kuzimya kandi afite ikizamini mu gitondo yagombye kwigira kandi uri umukristo ubwo ndavugana n'abakristo shyira ku rutonde ukora ibintu ukora wemerewe bitari nibyo ari gukora mu buryo burengeje urugero usaba umwuka w'Imana kugwa imbaraga zo kubigabanya urabyemerewe kunezerwa ukareba filimu karangaruka ruka ibyo rwose urabyemerewe kureba umupira ukaruhura ubwenge ukamara umwanya udatekereza ku bintu bikomeye tuba dufite gutekereza hano mu isi ibyo byose rwose urabyemerewe kugira ngo uruhure mu maranga mutima yawe uruhuke kuruhuka k'uyu mubiri no gutekereza turabyemerewe n'Imana irabyemera ariko bikore nk'utarenza urugero Imana yacu tugirire neza umukristo ntiyemerewe guhugira mu kintu cyose kitamwegereza Imana ngo agitindemo kimutwara ubwenge kimutwara intekerezo yagicamo ariko kidamufiteho control kasubira mu magambo umukristo ntiyemerewe guhugira mu kintu cyose kitamwegereza Imana ngo agitindemo kimutwara ubwenge n'intekerezo zose yagicamo mu mupira wacamo kareba muri filime wareba gushopinga wabikora kuganira n'inshuti wabikora wagira umwanya use kunezerewe ariko ntiyemere ko bimutegeka ngo bifate kontrole y'ubuzima bwe bise nk'ibimutwaye ubwenge nduvuga ngo agomba kuba afite kontrole kuri ibyo bintu afite mezire afite ahantu atarenza ngana ku musozo reka tuvuge gatoya aya magambo Paulo yabwiye Timoteyo mu rwandiko rwe rwa kabiri bice bimungu wa kane yarambwiye ngo nta waba umusirikare kandi ngo yishyire mu by'ubugingo ngo abakinejeje wamwandikiye ubusirikare nta waba umusirikare ngo yishyire mu by'ubugingo ngo abakinejeje wamwandikiye ubusirikare muri bibiliya ijambo ry'Imana iyo tuvuze bibiliya ijambo ry'Imana bibiliya zose ni ijambo ry'Imana ariko ni version ni version y'ijambo ry'Imana ngo nta musirikare wagira ibindi ahugiramo ngo abakinejeje wamwohereje ku rugamba nta musirikare wagira ibindi ahugiramo ngo abakinejeje wamwohereje ku rugamba reka dufate urugero rw'umusirikare usanzwe umusirikare ari ku rugamba murabizi nabo bagira igihe cya morale bagira igihe cyo gukina umupira bashobora kugira umwanya wo gukina igisoro n'amakarita ariko tekereza ubuzima bw'umusirikare uri ku rugamba ntabwo ari nk'iki gihe turi mu mahoro nuvuga ngo ari ku rugamba hari intambara hakurya y'abanzi tekereza umusirikare avuye mu gitondo akageza nimugoroba akabera iminsi 30 akina amakarita umusirikare wumva atabafite ikibazo ni ukuvuga ngo yemerewe igihe cya morali yemerewe igihe cyo kuruhuka yemerewe igihe cyo gusimburwa n'abandi basirikare n'izindi mbatayo zigasimbura wa wundi umaze igihe ku rugamba ibyo barabyemerewe ariko ni igihe cyo kuruhuka ho gato ntago bahera muri ibyo bintu birangaza ntago babihera turabagenzi barimo kujya mu ijuru nidukoresha ibyisi nk'abatarenza urugero umukristo wese ugenda gwiza imbaraga z'umwuka muri we akoresha ibyisi nk'utarenza urugero ese ibyo biravuga ngo singira ubwenge uyabugire iga umenuze niba Imana iguhaye amahirwe nezerwa enjoyinga inshuti zawe gura ibintu unezerwe niba Imana yaguhaye amafaranga ariko nk'utarenza urugero mwibuke ko ijambo ry'Imana ritubwira hari ibintu bibiri bidashoboka gukunda Imana no gukunda ibyisi kimwe kimura ibindi urukundo rw'ibyisi nirugwirira muri twebwe ruzahungisha urukundo rw'Imana Imana iguhe umugisha Imana ikugire neza impamvu mvuga aya magambo ni ukugira ngo duhinduke abana b'Imana Imana yishimira Imana itagira isoni zo kwitwa Imana yabo ibi bintu bishingira mu rwandiko rw'abaheburayo havuze intwari zo kwizera bagera hepfo baravuga ngo Imana ntikorwa n'isoni zo kwitwa Imana yabo mu Baheburayo 11 murongo wa 14 kugeza ku 16 ngo abavuga batyo baberekana yuko bashaka gakondo ngo iyo baba barakumbuye iyo bavuyemo baba barabonye uburyo bwo gusubirayo bari bemerewe gusubirayo ariko bahisemo kudasubirayo kubera iki ngo ariko noneho barashaka gakondo irushije igihugu kuba cyiza ariyo yo mu ijuru nicyo gituma Imana idakorwa n'isoni zo kwitwa Imana yabo kuko yabiteguriye umudugudu naribwiye mu mutima wanjye niba Imana idakorwa n'isoni zo kwitwa Imana yabo no kuvuga ngo hari umunsi hari igihe Imana igikorwa n'isoni z'abana bayo runaka ibi bintu tubikoresha ariko bye kudukamura we kubaho nko kwabagaho tarahura na Kristo. Emera umwuka wera agire ruma agira kanya kuzana impinduka mu buzima bwawe no mu mibereho yawe ya buri munsi. Imana iguhe umugisha, Imana ikugirire neza, dukoresha ibyisi ariko bitadutegetse. Urira ngo mbere nk'utarira. Ntago bivuga ngo Imana ntiyemera ko umuntu arira, oya twemerewe kurira. Ngo wishima amere nk'utishima. Ese biravuze ngo Imana yanga ko tunezerwa, oya twemere kunezerwa ndetse hari nubwo tugira ngo turirane n'abarira twishimane n'abishima ibyo bintu byose arabishyigikiye ariko uko bikore nk'utarenza urugero kuko iyi si irashira iyi si izashira iyo tuyiziritseho cyane bituma twibagirwa aho tugana Imana iguhe umugisha Imana ikugire neza reka dusengane nongere nkubwire ngo ukore urutonde rw'ibintu byose wemerewe gukora rwose bitari n'ibyaha pe ariko bigutwara umwanya bigukamuramo ubusabane bwawe n'Imana bituma uryoherwa n'indirimbo zibyutsira ry'ubusambanyi kuruta kunezererwa n'indirimbo zivuga gukomera kw'Imana wiyibazeho witekerezeho urebe ubuzima bwawe amasaha ya 24 ukwezi kwawe uko kuba kumeze iminsi umaze mu mwami ukomeze ese wowe ntabwo warambirwa kuba umukristo w'umunyantege nkeya ukishimira guhora urushaho gusa na Kristo Imana iguhe umugisha
Imana ikugirire neza. Data, mu izina rya Yesu, tugushimiye neza yawe n'ubuntu bwawe, urakoze kugura urukundo rwawe rwinshi, utwitaho, urutuganiriza, kandi ufite imigambi myiza kuri twebwe. Turasaba imbaraga. Ngwino dushoboze mu kawera w'Imana. Ibi turabivuga nk'ibyoroshye, ariko hari abo byagize imbata. Hari abo bibase, hari ababaswe n'inzoga bazimo bihishe kandi ari abakristo, hari ababaswe n'ubusambanyi barakinguye akarya ngo gasa nka kohorohereje, bareba filime byoroshye, bareba pornography bazi ko biyibye akanya gatoya ariko bwacya bikababera imbaraga. Kugira ngo ijambo uriherekeze ryose mu kawera w'Imana, ubatura umuntu ubaswe n'ibyisi. Ni umukristo, izina rye yari ryandikishije mu gitabo cy'ubugingo, ariko uyu munsi ibyisi byamubase. Ndasenze kugira ngo umubohore. Hari uri mu gihe cyo kurira n'agahinda kubera ko aca mu bihe bikomeye, ndasenze nawe kugira ngo umukirize umutima, umworohereze agahinda, kugira ngo izadacogora iby'iyi nzira bikamunanira. Urakoze Data, icyubahiro cyose nikugarukire, ni mu izina rya Yesu dusenze. Amen. Imana ibahe umugisha, murakoze.